Kariho na none kugasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Turabashimiye mwebwe mwabanye natwe mugakunda channel yacu mugafungura. Rero uyu munsi twabategura ikiganiro cy'uburyo ushobora gukora umureti ariko ugashyiramo ifi ziriya zitagira amahwa ngizanga twazitunganyije tuzicisha mu mavuta dushyiramo ibirungo noneho tugiye gukora noneho iyo ushaka kuzivanga n'amagi. Icyo kiganiro twaragikoze umuntu utari wakibona akirebe kuri channel yacu kirahari cy'uburyo ushobora gutunganyamo izi fi zikaba zimeze gutya zumutse zirimo ibirungo. Niba utarakibonye wajya kuri channel ukakireba. Tuba twanga ko ikiganiro kiba kirekire cyane kandi hari ibyo twakoze keretse iyo kitariho nibwo tubereka buri kantu kose. Rero twarabikoze nubishaka kuzabibona noneho uko wazifata noneho ukazishyiramo amagi ugategura neza mu gitondo abantu bagafata breakfast ifunguro rya mu gitondo rimeze neza. Rero turaza gukoresha izi fi nk'uko muri kuzibona twazikaranze neza n'ibirungo byazo zirumutse. Tuze gukoresha karoti, wafata karoti mu kayirapa cyangwa ukayisya biterwa n'icyo ukoresha. Turakoresha seleri, dukoreshe n'igitunguru cya onyo, dukoreshe n'amagi atatu n'umunyu n'amavuta na kindi. Reka dutangire rero njye ugiye kubagezaho ikiganiro nk'uko bisanzwe ni Josiane Iradukunda. Reka mbereke uko twabikora. Noneho tugiye gusukamo ya magi yacu. Mwakoze kubana natwe rero muri video y'uyu munsi y'uburyo wategura ifi n'amagi, umureti w'amagi mbese n'ifi. Ndizera ko mwabibonye kandi habaye hari inyunganizi waduha watubwira wari igitekerezo wakiduha nta kibazo. Mbonera gusuhuza abakunzi bacu aho muri mwese bagasusuruko TV, abana bakuru mwese mukomeza kutwandikira mutubwira ko mudukurikirana, abaduha inyunganizi baduha ibitekerezo mwese ndabashimiye cyane. Imana ikomeze kuba umugisha. Ufite ikintu wifuza ko twakwereka uko bagitegura cyangwa tukakunganira watubwira nta kibazo. Imana rero ikomeze kubarinda. Njye na Josiane Iradukunda, Imana ibarinde. Bye.